Madame, baguhe mikoro. Nayifashe, ndayihorana. Kamaze nkubaze. Urayihorana. Ndayihorana. Urayihorana. Ngiye side. Iburyo, ibumoso? Iburyo niho haba imbaraga. Nifitiye akabazo k'amatsiko ngomba kubaza Diane, ariko iramanya Jihadi ukundane cyane ninde wumva washegeye cyane ku buryo akubwiye ngo Diane, Diane, Diane? Nshaka Nawe urabyumva. Diane, Diane, Diane. Diane wanjye. Kwaje kwa pra ninde wakemera? Mupuri. Jihad, Jihad. Vuga umwe. Mureke mbabwire nyine. Umwe, dushaka Mureke umwe. mbabwire impamvu njyewe ndi kuvuge. Mureke mbabwire njyewe. Ese mwaretse nkavuga? Ntabwo twakubajije ibisobanuro, tubwire. Niba mutari bwumve ko ndi buvuge nkasobanura, ngiye mwindayiza rega, ntabwo Oya, ndi kuvuga. Turashaka umwe. Nakubajije ngo ari Jihadi, Jihadi na Kiramani, ninde wakwemera ko mugira kwaje Njye kwa pra impamvu kwaje kwa pra? Njye nuko muri gushaka kumvugisha ibintu nashaka, ngiye rega nzi Oya, ubwenge. vuga ibyo ushaka. Impamvu ngiye ndi muri gushaka ngo mvuge, ngiye impamvu nari kubabwira ngo mwizana ibintu bya kwaje kwa pra nyine ku mupuri wanjye, kuri Kiramani. Kiramani arubatse. Kiramani ni Kiramani daddy, ntago mu mwabimuzana kuko Jihadi ni umusore. Ariko ntibyatuma atakubomora. Oya daddy, ndakubaha daddy, Turabizi wa mbere utamwubaha, umudaddy. Ariko kumwubaha Ibyo bintu ntabwo wapi. kubomora. Ibyo bintu wapi. Turabizi Oya. ntabwo None uri under age, okay, orohamo nkusubize. Noroshe. Kiramani no ni umuntu mugomba kuba Kiramani Ariko daddy. uramukunda. Ndamufana. Jihadi. Jihadi mon bébé. Okay. Umupuri ya Diane, Jihadi, umupuri bakwemereye. Urumva ko umukobwa yakwemereye umupuri, uzaze wakubomoze, urumva yasaze. Kiramani ngo ni umupapa, Nagusariye, ariko Jihadi wowe uzaze nagushegeye. bakubomoze. Urumva Jihadi, ongera uvuge ibintu byinshi kuri Jihadi wawe. Ndakwinginze mumbaze ibibazo kuri Jihadi wanjye. Tubahaye ikaze bakunzi ba Vania TV Show, nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza. Muri bibona tururwe urwembe twigarukiye. Je muvugana ni Tibaga nk'ibisanzwe, umukunzi wanyu, umukobwa wanyu, umwiza mufite mu bandi, ariko ndi kumwe n'abandi batumirwa bose turasanganywe, ni abakobwa beza. Wakwibwira abakunzi bacu, shube? Se ntabwo banzi? Ongera ubibutse, ubibwire, baba bagukumbuye. Haraciyemo n'agahe, ni wa mukunzi wanyu bita MK Fati. MK Fati. Yeah. Twari turi kumwe na mama Dangote. Nk'ibisanzwe ni Alice. Alice. Rero twagarutse nk'ibisanzwe, mwamwumvishe, turi kumwe na Alice Fati, MK Fati, Umuhoza Diane aka Tibaga. Twagarutse nyuma y'igihe kirekire, ariko kabe. Tabedeka. Oh, bakunzi ba Vania TV Show, ngewe ubu umunwa wandiye, ndi kubona badashaka kubivugaho. Sinzi ngewe babwishwe umunwa wandiye pe, ubu munde umunwa uri kotsa. Wakuriye gute se? Agira ngo mbabwire, turi hano nubwo bose atantumye kumwamamariza, ndamwamamarije. Turi hano kuri Green Tea Amagambo te. Hotel. Hotel. Mumbaze ngo nahuye nande? Wahuye nande? Nagira ngo mbabwire ngo nahuye na Jihadi, ankoraho, mukoraho, aranzuminga ndamuzuminga, ankoraho mukoraho, arampobera ndamuhobera. Mva niyo makuru mfite, ariko sinjye ngewe twahuye, abantu bose bahuye nabo sinzi niba bashyushye nkanjye. Reka, Njye ni ntabwo umuntu twashyuha nkawe. nkunda. Ntabwo umuzi. Ntabwo nashyuha nka Diane. Ntabwo umuzi? Ndamuzi. Ntawe uzi. Kuba muzi ndamuzi. Ntabwo yagushyushya. Never. Kuba muzi ndamuzi, ariko kuba nashya nk'uko wahiye, reka reka. Njye ntabwo nyanshya gutyo, baby. Umva, njyewe rero natuye ubu mundeba Tibaga abaye Tibaga, ibintu byose byahinduye isura, hahise hivangamo na Jihadi. Mu kanya ndabereka agafoto ndi kumwe na Jihadi. Mumbabarire namwe mubikunde nk'uko nabikunze. Nsanzwe umukunda. Nsanzwe mukunda cyane, nsanzwe mufana, nsanzwe mukurikirana. Umva, ibintu ni Ikintu kibabaje, wasanga batanakuzi. Ntabwo ari ngombwa ngo amenye, ariko ubu yamenye kuko yansigiye nimero, ambwira ko ahita ambwira ko ankunda. Really? Yagusigiye nimero? Yansigiye nimero. Umva we madamu, uva mu nzira, ibyo ngibyo uvuga ntabwo tubyitayeho. Ibyo mugombe mubyumve. Bakunzi ba Vania TV Show, yamaye nimero. Ntazo yaguhaye. Yazimaye. Reka reka. Yasigaye nta Tubigure. telefone ugira. Bakunzi ba Vania TV Show, iyi telefone ndagira ngo mbabwire ko nubwo ntabwo ijya yaka, dore kereka iyo umuntu amamagaye. Mbese ntiyarazikoresheje. Shika mbabwire bakunze, telefone yanjye yaka iyo umuntu amamagaye. Telefone yanjye yarapfuye, ariko yambaye nimero. Dore ni Samsung, nubwo yarangiye yambaye nimero, aranzuminga, ndamuzuminga. Nyine nimero wazisize muri telefone itarazima. Uri serious? Yii. Kandi akugira Iyi telefone yayiguha gute, keretse niba wayimuhaye iyawe Bikira akakubipa? Umva abakunzi ba Vana TV Show, iyi telefone yari itarazima. Azagutera inkunga. Oya nyine, anayo azayintera. Azagutera inkunga. Madamu, iva mu nzira. Avuyemo, ariko nawe uve mu Ariko nzira se no kwa Fati, Jihad. ariko Fati, ibaza umuntu ukunda ngo Jihad, reba ukuntu areshya, reba ukuntu Ukuntu Jihad gasa, nta telefone ugira ngo muzabimuvuganiraho nkawe gushya mu Fasha abakunzi ba Vana TV Show, mundebe, mumbwire ngo Jihadi, mundebe, mundebe, Nyashirezi. mundebe. Nyashirezi. Jihadi, mundebe. Barebe. Mundebe. Erekana iyo nyashyi neza. Ereka Jihad nawe azarebe. Jihadi, reba, reba Jihadi, reba. Umva, nagira ngo bamenyeshe ko atitaye ku burebure mfite, atitaye ku buto mfite, Jihadi yankunze. Atitaye no ku bugufi. Atitaye kuri telefone mfite ngo nuko itanga. Hari iyo ugira si iyo ngiyo imeze nkaho ntayo Aho ihari. se bakunze bavaniye, mwambabare, oya. Wowe baza usaba inkunga. Oya, nta nkunga ndi gusaba. Iyi Banza usaba telefone inkunga. yagiyemo nimero ya Jihad, ni ukuri, ni uko yagiye. Yagiyemo gute itaka? Nyine yatse. Yatse mu buhe buryo? Mbabarira, cameraman azashyiraho ifoto yanjye ndi kumwe na Jihad. Kuba bayishyizeho, twagufotoje telefone zacu. Fati, wamushitiye kugira ngo telefone ye yake. Twamufotoje. Nyine. Nyine nari kumushitura yahiye. Nyine ntago ndi kubyanga, sibyo nyine mwama, nyine ndabizi ko telefone yanjye itajya yaka umuntu atampamagaye. Nyine agakandisho karapfuye, sibyo? Ariko biri sérieux, reka mbabwire, biri sérieux. Yaje niruye umukushuti wanjye, afite telefone nziza pe, nabyemera aranana. Ntabwo nyacya baby. Nyine ntabwo ujya ushya isoke, nge nashyushye. Nese ushya mu biki? Buri Umuntu muntu. wahira ntabwo yagukarashingira, ajya ukarashingira abantu mu rugo. Bari ku rwego rumwe, ntibareshya. Mugira hemva, kamugera mu itako. Abantu hasi. Fasha ngama, oya, utanayica. Reka, reka, iyo ngiyo. Barayica, yararangiye. Yarapfuye. Ase nubwo yapfuye, ariko Ahubwo mwinsi mubipe telefone yawe yake. Yashizemo umuriro, uzambipe ejo nyine, uko niko bampamagara. Ariko biri sérieux, nahuye na Jihadi kandi Kuba mwahuye, ndamufana. Mwahuye, natwe twahuye Yego. Yego, nanone umenye Yabaye nimero umenye nyine. ko mwahuye, koze nde, koze njye. Bakunzi ba Vana TV Show, nagira ngo mbamenyeshe ko mwahuye kubera njye. Aba bantu bose, Ntabwo namurwanira. tuvuge Fati, tuvuge Arisa n'abandi bari inyuma, muri bubone ninjye wabahamagaye, ndababwira ni hari ahantu nzi kuri Wahamagaye nde? Mwese. Yewe, nizanye hano. Yicira hazi se naho yarazi. Nizanye hano. Urahazi. Wewe urahazi hano, njye nizanye hano, ugira Ahubwo n'amahirwe kubera ko ahubwo fata wagize isuku amahirwe yo ukabigenza. guhura nanjye uri guhura na Jihad. Ngo ari ngo dutegere moto, babwire ko tugiye kuri Gito Hotel. Yesu. Ngaho Mama. nyumve, ngaho nyumve. Eric cameraman, iranatse ya telefone, ntabwo yatse, ntabwo yariyo. Ivugisha gusa, njye wabategeye. Yesu we, reka nkubwire ukuntu byagenze. Ngewe nabahamagaye bose, ndababwira ni kuri Green Team urahazi, barambwira ngo ntaho bazi. Ndabwira fata telefone. Wereke n'amavideo. Amavideo se uyafatiye hano, ari njye uhakugereje, si njye uhakugejeje. Ahangaha, baby, shanga Ahubwo ni amahirwe wageze nyine uhura n'uwo Jihad wawe na Njyewe se twishime Imana yatumye umenyana nanjye. Wowe umenyana ndese n'ibyamamare wenda. None reka mbabwire ikintu kiri bazi ko bambwira ngo turagutakambiye, duhangane uhatuyobore, uyu mubona ari sani. Reka, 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 kuzabaza nawe nagutegeye ukambwira ngo uri kunyobora wowe, nta soni. Ndabyemera, nawe mvuye ku ishuri nafite tike, aranguriza. Ngaho nyumve. Kubera ko yashakaga ko mugeza hano, ariko nuko telefone yanjye nayo yapfuye agakandisho, ubundi ndayafite kuri telefone icyabiri. Cyabiri gusa ariho. Ariho. Uvana kure we. Mani sha, uraciriritse cyabiri. Ariho. Ayo amahirwe wagize yo guhura na Jihad, amahirwe naguhaye, umubwira azagutera inkunga ugura agatelefone kazima. Nta nkunga ya Jihad Urumva nkeneye. neza. None se ubwo amahirwe Kandi wagize- nabahamagaye. Ese ko wahuye nawe Birahamagaje birakumarira iki iki? se? Nabahamagaye. Niyaka. Erega hari ikintu mwebwe mwitiranya ibintu, ngo kuba wahuye ngo n'umusitari ngo arakumarira iki. Shumi yanjye, gerageza. Wasamaye, Gerageza, niba nahuye n'ibyishimo We, baby, by'umutima calm down, wanjye. calm Calm down, down. calm down. Nyine wahiye, Ubanze wahiye. wumve, kuko nawe nuriya muntu nkaba ndi gutokombera nahiye, biramfasha iki? Eh? Njyewe nahuye n'amahitamo yanjye, sibyo? Umuntu ndamufana, umuntu ndamukunda. Bakunzi ba Vania TV Show, tugiye kwakira umuhungu wanyu Eric aka nde? Ishaka ahantu wicara, shushu be, icara hano umuhungu wanjye. Reka nyegere. Icara hano. Twakiriye Eric, sinzi Eric. Yewe, impamvu njemo hano, ndashaka kukwibaza muziranye. Murakoze cyane. Jihad nari nsanzwe muzi, atanzi. Twahuye, turamenyana, aramenya, arambwira ngo ndi mwiza, mfite Ese inzobe Yesu, we, nziza. fata. Ese ambwira ngo ndi umukobwa. Bitariho nibyo byishyiraho. Bitariho nibyo byishyiraho. Nyine Ndumva ntabwo muri twari gupfa ubusa. tuziranye, Ijambo rimwe ariko kuri Jihad. Ijambo rimwe kuri Jihad. Rimwe ryonyine twumvaga kuvamo Diane we. Jihad ni umusore mwiza muremure, Jihad ni umuntu ukunditse, Jihad arafatika, Jihad arahumura, Jihad aritonda, Jihad we. Ijambo rimwe kuri Jihad: Ibyo ndamukunda. byose wabonye aka kanya? Ako kanya nsanzwe Isegonda muzi. rimwe. Ubusa hari umuntu wamumperezanza kuse noneho. Ah, gusa ngiye hagati aho. Madame. Va mu nzira. Gusa aho ngaho sinzi ikintu muri gupfa aho Mwana ngaho. nigeze ngo niwe ugaruka. Kuko ariko Jihad menyana gusa. Hasha, Jihad yamutoraguje amasashi, man. Ariko ku bundi Ariko yari ikintu cyambabaje. Yewe. Byibura niba ari njye kuvuga Jihad, kamugera ahangaha munsi y'intuze Yego, gutya we. ndetse abantu Niba nanjye wenda ngiye mugera nko mu ijosi, ariko Wagipine ukamugira aha. we, wagipine wagipine we. wumva ngo Jihad. Oroshya nk'ipine. Abakunzi ba Vania TV Show, tuba tubiseguyeho kuba abantu bari gukoresha imvugo mbi, waba Nta mvugo mbi muremure, dukoresha. waba Twe mugufiya. ndakubwiye ngo Mbese nta mvugo mbi uransumba? dukoresha. Wowe duhaguruke. Mbese ureshya na Duhaguruke, Jihad? duhaguruke. Ntabwo ndi kwipima nawe, bebe. None. Njyewe rega bundi hari ikintu bita kwiyakira. Turimberekeje. Njyewe ntabwo niyakiriye, njyewe nanyuzwe. Menya ko muri ku kigero kimwe. Njyewe Menya mwese menya ku abantu kigero ugomba kimwe se kuba Wenda n'abana. wenda na Eric we murareshya zungurira. Oya. Oya, ariko ashobora kuba adakunda abahungu tubareshya nawe. Bibaze kuri Ibyo Turabyemera, ntibishoboka. Jihad Eh. ntabwo muzi niba buri muntu ahantu buri agomba kuba ari. Hehe Nta n'uwe kuri ni he ndagomba kuba ndi? Jihad ntabwo Ni he turi ndagomba kuba ndi? Ndahomba Jihad. kuba ndi? Jihad ni nde se? Ubundi Jihad ni Uwo mwahuye. Jihad ni ugomba gukemura iki kibazo. So, ufite nimero ze? Yego. Mfite nimero ze. Yazimuhera ariko iri. Jihad Oya, nimero yazi. yazimuhaye, nabibonye. Nabibonye ko yazimuhaye pe. Oya. Jihad niwe uzabikemura. Jihad, muri comment urandikamo none iyi video, utubwire uyu mukobwa ukuntu wamubonye, nimba n'ibintu ari kuvuga ukaribye. Nibyo. Rero reka mbabwire ikindi batababwiye. Yego. Jihad yaje imvura iri kugwa, mpereza mikoro. Jihad yaje imvura iri kugwa. Jihad ndamuhobera bwa mbere. Uyu mukobwa arasara. Ra. Ra. Arangije arasara. Ngagira ute? Arasara, mutira telefone nyine ndabyemera. Ikintu nemera kimwe ni ubumuga bwa telefone yanjye. Ariko ibindi byose namutiye telefone, abanza kuyinyima. Jihad ajya mu mvura, imvura irahita, ajya mu modoka. Yagiye mu Ariko mvura ahita. nk'ubu ngubu Jihad aramutse agusabye Iki? ko mukundana aka kanya, Yabimbwiye ngo ndakubwira. Wikishyira mu Reka, nzego. reka, nawe Uretse kwishyira mu wikizamura, Dia, nzego. wikizamura. Oya, Wikizamura. ubu aka kanya, ubu ngubu Jihad aramutse akubwiye ati: "Wa mukobwa we, reka dukundane, nagukunze, uri mwiza." Yego, uri mwiza. Ubu aka Maze kanya arakubwira ni ati, irihe "Reka jambo nkubyaze rya mbere umwana." wavuga? Wabya Jihad. Oya, yamubwiye ngo reka nkubyaze umwana. Aha. Ubundi hari ikintu mutazi: kubyarira umugabo ukunda, yaba hari adahari, iyo ryo ni ryo shema rya mbere. Ushatse kuvuga ngo Jihad agutenda wabyemera? None se umugabo naba nkunda? Cyangwa n'umugabo wawe. N'umugabo nubwo yaba yisuwanye yayinera turi he? Yayinera turi he se? Hari ikidashoboka, hari ikidashoboka. Ubu mwanya ni Jihad nkunda, ni Jihad mfana, ni Jihad. Ngize ngo ni umugabo wawe. Ntabwo ari umugabo wanjye aho ngaho. Ceceka. Ako yaba n'umugabo, madamu. Va mu nzira. Gerageza ubyumve. Ntabwo nabyumva we, madamu. Umva, Diane nyine ndumva yatakayemo kwa Jihad tu. Jihad afite imisaya myiza, Jihad afite Misaya ubwaya y'ingurube. bworoshye. Misaya Afite myiza. ubwaya Ikintu bworoshye. Misaya myiza urakizi. Ubwaya. Ubwanwa Yesu. bwiza. Imisaya myiza ntabwo ukizi. Sha, bamwirinde, uriya mukobwa yasaze pe kwa Jihad. Oya, ntabwo ari ukunyirinda. Mujye mugerageza niba umutima wanjye, ubundi baravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Njyewe niba umutima wanjye Nawe wishimiye uzatoragura guca amashashi nabigira. kubera Jihad. Oya, nose Uzatoragura nasaze? amashashi. Ntabwo yansajije, Oya, yanshimishije. azagusaze. Ngo baze umubonye umunsi umwe wahiye wasaze. Wese wagira ngo duhure icyumweru mbone gushya. Ubone gushya Yego, nyine, muramenye. Kandi twaba twamenye. Jihad, urabizi ndagukunda. Jihad, Jihad, tuzakorana ikiganiro ku gacano kawe, unyitumirire. Wavuze ko ari Ahubwo ari icyo gushaka. ushaka kumuza. Uzanyicajeho Jihad. Washonje. Uri kubona namenya no kukuganiriza, amaso yanjye ako ashaka kukureba, tukarebana, nkakureba ukandeba. Akagukora, ukamukora. Tukegerana gutyo, ukantunga mikoro ku gacano kawe. Yego. We na Jihad. Diane, madamu. Jihad, ndakwinginze, dore n'aba bose, uyu yarwaniye ifoto, uyu yarwanira ifoto, uyu yarwanira ifoto. Ndabyemera. Dore uyu yayishyize no kuri Turabyemera kubera ko natwe None nta se nyine, cyabaye, none ariko ibyo se bindi nyine. ntabwo bihari. Ibiki bidahari ngaho? Ibyo ngibyo bindi uri kwibara gusa ngo Jihad ngiye ngo namubyara, njye sinamubyarira. Nyine ni Wowe wavuze ko wowe. wamubyaye, ariko njye sinamubyaye. Noneho hari ikintu rero utatekere ugomba kumenya. Uri wowe Fati, ntabwo uri nanjye, ndi njyewe, ntiwamubyarira. Ariko wowe wamubyarira. Umugabo nkunda, Jihadi. Yego, yabaye umugabo. Uraremetse. Jihadi Jihadi. umugabo wawe, Jihadi yabaye umugabo Urakunditse. wawe. Jihadi. Aka kanya yabaye umugabo Bahuye wawe. umunsi umwe, nako Aka ni kanya, amasaha, nta nubwo banahuye. Ubundi umuntu mwahuye ni umuntu mwahuriye ahantu, ariko mwahuriye hano Mwese hanze twahuriye mu Rwanda. kabari. Jihadi, Yari ari Jihadi, kwigendera. Jihadi yabaye Jihadi, mana we. Jihadi wabaye Waze Jihadi. gusara muko. Bakunzi ba Vania TV, ndabinginze, abantu muzaba mufite connection na Jihadi. Wa Kigali turagura ibibabi bya avoka ye, madamu watuje. Abantu mufite connection na Jihadi, nimwe mugomba kumuzana we mukanyicaza ku gacano ka Kandi Jihadi. mwihuraniye bose, mwaba mwavuganye iki mutavuganye neza? Ubwo uravuga iki? Iyi telefone yanjye igiye kwaka mvugane na Jihadi. Reka nyine wa mugane tworohereze Diane. Muranyorohereza se? Nimba usanzwe ukunda Jihad, nta kibazo bitwaye pe, wowe komerezaho. Umwe mukunde. Ajye no kuri YouTube channel yacu abyumve, arebe ko hari umukobwa wamusabye nka Jihad ari Diane. kuguhamagara. Indesi. Jihad ari kuguhamagara. Wicunga, nta kuntu yamamagara, dore yazimye ibirimo insinga, bakunze. Telefone yanze kwaka. Murabizi umukobwa akunda Jihadi nta telefone agira. None ziragira ngo mukundi. Jya uvuga tugukonegite. Jiha, Tuguhuze Jiha. nawe. Jihadi shu, Jihadi musore mwiza, Jihadi mwiza w'uburebure, ndakwinginze. Mutima wa Diane. Jihadi wanejeje. Yego. Ndakwinginze. Ajye muri comment. Jihadi, Jihadi, Jihadi yabaye Jihad Jihadi. yabaye Jihad. Agiye kugera yarota atora amaguru. Jihadi, Jihadi, Jihadi wanjye. Jihad yakunejeje agera no kuri bya bindi cyawe. Bya bindi se ko nzi ko atabishoboye, ubwo nguko azakumara iki muko? Jihadi, Jihadi, dore kangana gutya, kandi ndabizi wowe uri wowe. Jihadi, utitaye ku baduca intege, utitaye ku bakuvuga, Atitaye ku bamuca intege, akunze Jihadi. Jihadi aramushinurije, agaruka ari kurira. Ucinurije. Dia, wowe biba ngo utitaye ku bamuca intege, wowe utitaye ku bamuca intege. Oya, nta muntu uri kuca intege. Uri kubona ngo kangana gutya, ibyo bintu jiha byihorere uko kaba kameze kose. Ngaraka nyine, ngarakaza uyu nguyu ngo Jihadi ngazamarira iki? Jiha, ubwawe uri umumaro, ubwawe uri igisobanuro Kuba wamubonye cy'umumaro. tu. Jiha, ubwawe uri igisobanuro cy'ubuzima, ubwawe uri igisobanuro cy'urukundo bwanjye, pana ubwanyu. Ubuzima bwawe, Jihadi. Ibibazo, ariko umuntu wahuye umunsi umwe ngo ni igisobanuro cy'ubuzima. N'umunsi nagushyitse, ni iminota, ni amasegonda. Duhuye umunsi umwe, ariko maze imyaka 5 mukurikirana Jihadi. Jihadi, urugendo rwawe, ese ubundi muzi urugendo rwa Jihadi? Oya. Jewe urugendo rwa Jihadi ndaruzi. Madamu, madamu, urabizi, kagira inkuru tubwire. Madame, va mu nzira mvuge. Navuyemo, nacecetse, tubwire. Bakunzi ba Vania TV Show. Ra. Next, bihorere. Icyo nabamenyeshaga ni icyo ngicyo, ariko abandi bavuga bo, it's okay. Reka dutegereze turebe saa. Jihad ndabizi ikiganiro ari bukirebe, aratera comment avuga ko yakwemeye cyangwa yakwanga. Jihad n'abandi bantu. Rero tugiye gutega nakwanga. Ntabwo yanyanga, nzagaruka. Bantu muri kuri kamera. Igisekeje, Jihad ashobora Murabona gukora Jihad yakunda ikiganiro. Diane. Oya, turakimusharinga. Oya, bazatubwira. Mwandike muri comment mutubwire niba Jihad yakemera. Batubwire muri comment. Sha, ubundi si umuntu umugera mu mavi ubu yamwemera ashingiye. Oya, ariko Reka reka, ariko Jihad. Ikibazo kumugera mu mavi. Usaza Jihad akunda abakobwa bagufi. Amaboko Jihad. ataramukanya. Ayo maboko adahura. Reka reka reka, ntabwo wimurema agatima, wimurema agatima. Jihad Utuze ashobora mbabaze, sibyo? Ayo maboko adahura ni aya. Nayawe na Jihad. Ayanjye ameze ate? Ayameze ate? Aya Jihad ni igikara, yawe ni inzobe. Hari ikintu Ubwo ibyo ni ukurobanura ku ruhu, ibyo ngibyo Jihadi ntajya abyitaho. Jihadi ni umwana mwiza, Jihadi ni umushu. Yego. Jihadi wandijije. Jihad, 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 umukobwa turamushajije aka kanya akarwara toroma, sinzi ko tumucyura. Turamenye tuyahura, turi kuri giri. Ntabwo ariho biyahurira. None uri muri hehe? Ariko mureke mbabwire. Nyabugogo cyangwa Sibyo? kwa Makuza, abakobwa bajya kwa Makuza, ujya kwiyahurira kwa Makuza kubera Jihadi. Ariko mureke mbabwire, sibyo? Kimwe n'abandi bose, wenda batari kimwe, buri muntu wese n'abakunzi ba Vania TV ishobora bitubwira, sibyo? Niba ndi mu mafuti babimbwire muri comment. Ukunda umuntu ntabwo ari amafuti. Nyine mucike mbabwire, ntago nasaze. Diane. Gusarira umuntu. Gukunda umuntu nta kindi kintu, ahubwo wowe. Warengeye, wasaze. Narengereye se? Wasaze. Ese ndi gutoragura amashaza? Ntabwo se niba yaturagura. Ariko gusa ndagukomeye. Oya, Kundire. wikomeza. Jihadi ni Reka uwawe. mbabwire, buri muntu wese, uwo ari we wese, yahuye n'umuntu akunda akunda cyangwa se Harimo. afana. Oya, ntabwo ari ibya Jihadi gusa. Wese ubwo nta muntu nta musitari ufana mu Rwanda. Nguririmbira akaririmbo: biragoye gukunda umuntu utakwitayeho. Wowe Diane. Umeze nk'umuntu utazi inzira Wowe anyuramo. Diane, niwe turi kubwira. Uramubona. Urukundo ngukunda ni nkihwa nabasha, Jihadi, nabasha na rimwe kwihandura. Uri umwe rukumbi. Jihadi. Umwe rukumbi, umwe rukumbi mu magara menshi. Ugiye kubikora nk'akazi waho. Icyiza ni uko ndi kubikundira ubundi sibyo. Abanyarwanda baravuga ngo umwate w'umukunzi ubonamo nk'amaribori. Jihadi. Azakubona azakubonamo amaribori. Ijwi rya Diane rijya Aka kuririmba. kajwi arumva mogoza. Yego. Umva, reka two guca intege Diane, akomeze. Ase muranshi intege. Atiteye ku bamuca intege, akunze Jihadi, aramukunda, akunze umuntu utamwitayeho. Oya, mureke mbabwize ukuri, kandi ndabasabye gutuza ngiye mbabwire. Wacecetse. Jewe iyo ndi gufana umuntu, iyo ndi gukunda umuntu, simba nitaye ku ntekerezo ziwe, sibyo? Njyewe nita ku marangamutima yanjye, nkita ku byiyumviro byanjye, nkita no kunezeza umutima wanjye. Niba kuvuga Jihadi kenshi binezeza, sindi bwite ngo Fani, ngo Fati, sindi bwite Arisa, uwo ari we wese simba mwitayeho. Ese Icyo mba nitayeho ni umunezero w'umutima mwibarize wanjye. akabazo kawe. Kandi ikindi, sinitaye ngo Jihadi arabibona ate. Icyo mfa nuko mba ngomba kumukunda. Reka nkibarize akabazo kamwe. Wenda Jihad najya muri comment, urumva, cyangwa kureba kino kiganiro kuri YouTube channel Vanya, agasanga urimo uravuga amagambo, akandika ngo uno mukobwa cyagura nawe visa, urabyagira ute? Byacyutse kandi twahuye. Mugakorana ikiganiro. Amasegonda. Umwahuye amasegonda, Ikiganiro. umusaba ifoto, urumva, akagusaba ngo ndashaka gukorana ikiganiro na Diane. Ashaka nakubwira ngo mushaka ko mukorana ikiganiro ni Jihadi mvuga, mugakora nawe uncence, uzabyakira gute? Jihadi, nushaka umupuri wanjye nzawuguha. Jihadi numbwe. Mbega umukobwa, umupura ari gushaka kuba umupira wawe. Jihadi, numbwira ngo dukorane Nta ikiganiro, kintu urabizi azawumaza nzaza. umupira wawe, nta kintu yawukoraho. Mwarimu mbajije ikibazo nari mbashubije. Kandi wowe ukunda Ikindi kibazo. gukorana. Wenda ni nagusagura niyumva mushaka mura muzagura, noneho navuga ngo uriya musista sinshaka guhura nawe, azabyakira ute? Ntabwo yabishaka atabishaka, rega nicyo nabasobanuriye. Sinitaye ku marangamutima ya Jihadi, icyo nitaye ni amarangamutima yanjye. Ngewe iyo mvuze ngo ngiye None gukunda se? umuntu, niba mvuze ngo ngiye gukunda kameramani wacu, ndamukunda nitaye None ku se cyo kuri ukora. ugiye kwibabariza umutima? Gute se? Uzi ko muri ibicucu? Uri sérieux? Umva nkubwire ikintu nkubwiye: nyita ku mutima wanjye. Niba kugukunda bimpa amahoro, sinitaye ku byawe. Ngo Niba ni wowe wanjye shu, baguha kamera. Azemera bikore. Mumumera musiteri ndayishyura. Shadya, rero reka mubanze nkwibwirire ikindi kintu, urumva? Uraje uzimanike. Diane niwe Karame. ndikubwira. Karame, karame, n'ejo Muntu wanjye, ndagukunda, ndanagukomeje, urumva? Ariko nkaba ndi kugusabira ngo Jihadi wenda agendere arebe muri comment, arebe umukobwa wamusariye bawe umunsi umwe, wenda tu azamuha umwanya bicare baganire. Azawuma arese niba yamaye nimero, uba ufite nimero. Dia, ntago nemera ko nimero zo yaziguhaye. Nimero ze yazimuhaye. Uri muri Ntazo yamuhaye. Ntazo yamuhaye. Ahubwo aba bakobwa nubahe nimero Bafite za Jihad. amashyari. Twe ntabwo tuzishaka. Iri ni ishyari naribonye. Ishyari. Uwo mupura ariko urata natwe. Ariko nanjye nubwo ndi ariko kuvuga ngo ntabwo ishyari, ayi Jihad namukunze. Ego, kuri se. Wanyu ntabwo muwutanga kimwe nanjye. Umva kababwiza ukuri, nawe Jihad namwikundiye pe. Sibyo rata, si umwana mwiza? Jihad namwikundiye, ja nakwikundiye pe. Yego, uzi nkaho wowe ufite Ntari ngwino umwegere we mu Mwebwe mbabwire. Sawa. Sibyo? Uyu nguyu agenda arishyura. Turi muri Gukunda umuntu viziyo. ntabwo ari cyo Iyo ntabwo ni viziyo uzagenda kumenagura akabuno. Meaning. Ahaha. Ese Jose uyu munsi byamugendekeye? Nagira ngo mbabwire ko hari umuntu wifota, ntabwo ngiye kumushyiramo. Ubwo rero yemeze neza. Kubera ko wenda Ariko mureke mbabwire, sibyo? N'undi uwo ari wese uri kudukurikira, umuntu uwo ari wese ubonye umuntu afana agomba agira Gusa hagati aho ngaho amarangamutima Dia ye. Hagati aho ngaho gukunda umuntu nta n'ibintu bya danje. None se nyine hari ibidanje. Reka nanakugarukire, nari ukomeza ukunde Mutima Jihad, wanjye, nezerwa. Rwose mutima usubizwe. Nanjye nshaka umuntu uzaza ku kiganiro, uzaza kuri kamera akavuga ati nakunze Diane. Azaza uza abantu bankunda, yego ko Mana yanjye turabizi baragukunda, nabangwa na bose. Erega kandi ndakunditse. Abakwanga barahari, ariko Bijyanye nabangwa na bose. udakunditse. Ariko nyine ahubwo dushaka babaye umuntu uzaza ahubwo kuri babaye kamera akavuga ati, batanyanga nkunda Diane. babaye batanyanga sibyo, ntago naba ntwika. Mba ngomba kugira inshuti nkagira n'abanzi, kandi abanzi banjye mukomereze aho, ndabinginze mukomeze mu nyange. None abakwangaga nibo ngo wahuye na Jihad none sasa. Hanyuma abagukunda se, abagukunda Nagukunda umukunde. Oya, ntabwo twanga abanzi bacu kuko iyo bakwanga uba uri mu kazi. Mbese ndi Yesu. Uri mu kazi. Gahunda Umbrata wowe tuza kuko nujya kugendera kuri icyo kintu ntabwo bizaba ari sawa. Wowe turize iturize ikundire Jihad. Yego, Jihad. Ngeri icyo kintu ndi kukwisana. Nagukunda ngo umukunde, nakwanga umwange, ubujiji mu buvana he? Reka tugasubujije. Reka nkubwire sibyo, mureke mbabwire. None se Diane ko gukunda Jihad bigize nk'itegeko, Jihad aramukunda. Nese ngenda mutegetse nga nkunde. Ntabwo amukunda. Njyewe reka nkubwire, uva nkubwire, ahubwo reka mbabwire ikintu mugomba kumenya. Mwebwe bakunzi ba Vania TV Show, mutubabare mufashe Fati kumuvuza indera cyangwa se n'ibindi bitaro mubona byamufasha kumva neza. Nawe undi musitari ukunda? Njye reka mbabwire undi musitari Jihad ndamukunda, hari n'abandi ufite inzozi zo guhura nabo. Kiramani nago nawe ndashaka Kiramani dadi. Kiramani dadi nawe twahura. Ahita abona dadi Kiramani yani imfubyi. Kirama nagira ngo nkubwire yuko nawe inshuti ya bose. Nawe undi musitari wibagiwe. Nkunda Kiramani, nkunda Tesha na Briane. Ongeraho dadi. Oya ntago ngewe bijo nshaka kazambera umugabo. Ikigaragara cyo Diane ikunda abasitari. Ngewe nkunda abasitari niyo mpamvu. Urukundo rwa Dani nyine ndabakunda kandi namwe mu nkunde. Kiramani dadi ndabizi uri umwana mwiza. Umwana umuntu w'umugabo. Ni umwana mwiza, uri umugabo mwiza, uri umudadi. Kiramani dadi, ndakeneye ngo umbere dadi, ndagukeneye ngo nzamure, mfite impano nyinshi Kiramani. Ntabwo ngiye gusara. Ndagukunda Kiramani dadi. Kiramani dadi nyine ni dadi w'abantu. Turi kuvuga cyane, nagira ngo mbamenyeshe ko ngiye mvuga cyane, nimwumva nabashakurije mwihangane. Biyakire. Ni ukuvuga iyo wabonye abasitari nikavuga turagurika nk'injugu. Turagurika bakumve Kiramani. Ibaze ko mwaje hano wagira ngo nimwariye, wagira ngo murashonje, wagira ngo mwaje mutabishaka, umwe yifashe gutya. Twahaze Jihad. Twahaze ijambo Jihad. Muvuge ibyanyu noneho. Ngani muvuge ibyanyu. Ariko se ubundi da umva mereza hano kamubaze. Madame bagoye mikoro. Nayifashe ndayihorana. Kamaze nkubaze. Arayihorana. Bayihorana. Ngiye. Mikoro. Side. Mikoro. Iburyo niho haba imbaraga. Nifitiye akabazo k'amatsiko ngomba kubaza Diane. Ariko Kiramani na Jihad ukundane cyane ninde wumva washegeye cyane ku buryo akubwiye ngo Diane. Diane. Diane wanjye. Kwaje kwa pra ninde wakemera? Mupuri. Jihad mvugumwe. Mureke mbabwire nyine. Mureke mbabwire impamvu njewe ndi kuvuge. Mureke mbabwire nje ese mwaretse nkavuga. Ntabwo twakubajije ibisobanuro tubwire. Niba mutari bwumve ko ndi buvuge nkasobanura ngiye mwindayiza rega ntabwo ndi kuvuga. Kumwe nakubajije ngo ari Jihad na Kiramani. Ninde wakwemera ko mugira kwaje kwa ngiye nuko muri gushaka kumvugisha ibintu nashaka ngiye reganza ubwenge. Impamvu ngiye ndi muri gushaka ngo mvuge ngiye impamvu nari kubabwira ngo mwizana ibintu bya kwaje kwa pra nyine ku mupuri wanjye kuri Kiramani. Kiramani arubatse, Kiramani ni Kiramani dadi ntago mu mwabimuzana kuko Jihad ni umusore. Ariko ntibyatuma atakubomora. Oya. Daddy ndakubaha, daddy wa mbere, umudaddy. Ariko kumwubaha Ibyo bintu wapi, ibyo bintu wapi. Turabizi, Oya, ntabwo none uranda age okay, orohamo nkusubize. No, Kiramani no ni umuntu mugomba kuba Kiramani. Ariko Daddy uramukunda. Ndamufana. Jihadi. Jihadi mombebe. Okay. Umupuri ya Diane, Jihad, umupuri bakwemereye. Urumva ko umukobwa yakwemereye umupuri, uzaze wakubomoze. Urumva yasaze Kiramani ngo numva pa. Nagusariye, Ariko Jihad, wowe uzaze nagushegeye. bakubomoze. Urumva Jihad, ongera uvuge ibintu byinshi kuri Jihad wawe. Ndakwinginze mumbaze ibibazo kuri Jihadi wanjye. Ngiye kubaza ibibazo byinshi kuri Jihadi pe. Jihadi turi hano yavuze ati ntabwo akunda abakobwa bagufi. Sinzi niba iryo jambo yarivuze. Sha, yabivuze nyine, ariko Yabivuze. twabyumvaga. Ntabwo akunda Icyo abakobwa twabihuriyeho. bagufi, twabihuriyeho. Ahubwo ngewe hari Niba ari akantu numvise, Diane. ariko nari nanze kukavuga. Diane anyegereye, ariko Yego. nankubita mu ndabare. Yavuze ngo yikundira Arista ko ari wenda kumugera ku rutugu, Muremure. ku matwi. Jya urajya he? Yakunze uyu nguyu. Yakunze uyu. Yavuze ati reka, reka, reka. Ariko ngo uyu nguyu ikintu yamukundiye ngo ari sharp cyane. Oya, kuba ari sharp nawe utari sharp, ariko umuntu utatembera nta kintu bimaze. Yavuze ko yakunze uyu nguyu, uyu nguyu ntabwo yamukunze. Tubabaye. Ntabwo twababara kubera Jihadi twazaguteye. Umukobwa wacu Niba yabonye uyinyimye, Jihadi ndishyiraho iyanjye. akira ndayikira avuga. Mureke mbabwire, niba twahuye n'umuntu dukunda twe kumubeshyera. Hano kuri Vani hacaho ibintu by'ukuri. Jihadi nta jambo yigeze avuga abavugisha ngo nakunda. None se mwe mureke Oya, mbabwire. ntabwo tubeshya, yatubwiye, Mureke mbabwire. Nashakaga kumva ibyo ngibyo uri kuvuga. Mureke mbabwire, sibyo? Jihadi niba bari kuvuga ngo nta nimero yamaye, Jihadi niba bari kuvuga ngo nta kintu twavuganye, ni gute baganiriye kugera aho bamubaza ngo ukunda abantu bameze bate? Mushyire mu gaciro namwe. Si mwivugishwaga ko si bivugishwaga abantu bagikurikiranye kino kiganiro batubwira, si bivugishijwe ngo Jihadi ngo nta nubwo ngo Jihadi yaje aramobera, ndamuhobera, ankoraho, mukoraho. Ese yapfuye kuza gutyo gusa cyangwa bimusabye? Nabimusabye kuko narimuye n'umusitari, ntabwo byanga ko ari umusitari. Jihad ankoraho, mukoraho, Jihad muryamaho turi hano ku modoka ye. Yego, wamuryamyeho. Yego, murabyemeye, bravo. Nyine yego, wamuryamyeho. Ako kantu. Turi kwivugira, yego wamuryamiye. Namukozeko, nanjye ankorako. Njye ndashaka guha umupuri wanjye Jihadi. Uyu mukobwa abunze umupuri, utagira ngo Jihad hari ikindi agushakira. Uyu mukobwa abunze umupuri, nta kindi kintu akora, utagira ngo hari ikindi kintu agushakaho. Jihad ararya urimenge. Uyu mukobwa nta kindi kintu agushakaho, ashaka kukwicira ubuzima bwawe, aguha imipuri ye yarangiye, nta kindi kintu agushakaho. Uyu mukobwa ni imipuri gusa. Ni mubomo. Jihadi, Jihadi, nagira ngo nkumenyeshe ko Jihadi. Ii, shika nkubwi yananso, oya, ntabwo yansomye, yankozeko, mukorako, muryamaho, ndanahumiriza. Umva, mfite ifoto nuko telefone nyine yapfuye, namwe muranyihangane. Kumva bamfoto oya, fatiyanije. Ntacyo kugira umwana agafatira. Oya, ni umugome nawe. Oya, ntabwo Ibaze ko reka umva, niyo mpamvu ngiye ushaka kwigurira telefone yanjye. Oya, Jihad azayikugurira. Jiha, uzangurira agatelefone, ndakwinginze. Yego, ni umuhungu Twanga wavuze ko agasuzuguro. uzamuha Jiha, umupuri. ndabizi ufite amafaranga, ufite urukundo, urankunda, ndakunditse, uzanyikundira. Jihad afite n'amaso meza, afite ukuntu akureba. Ufite n'urugongo mana, ufite Ntabwo ubwanwa se. N'ubwanwa. Ntabwo. Nabuvuze buroroshye. Ntabwo abonye kuri Afite n'ukuntu aba areba, akureba, ariko ari amaso y'imenya ariya gusa jisho. Igosha yandebye ndamureba. Hagati aho ngiye ndumva Jihad ntanamurambira. Ngaho wimurambirwa, Yewe, ngaho gira ikindi uvugaho, tuguhaye mikoro. Yego, nimba Jihad umwanzi avuga. Ntabwo Jihad mwanze. Yego. Ahubwo ndumva twamugarukiriza aha ngaha. Wanze Jihad nave hano. Oya, ntabwo namwanze, ahubwo ndumva rwose mu matwi ya Diane. Yafushye iryi nifu. Oya, ntabwo nafushye, ahubwo ndashaka kumenya ngo urumva Jihad tumukure ndumva Dea, Reke nkukarame. Umeze neza? Meze neza. Urumva utuje? Ndumva ntuje. Mu mutima urahumeka neza? Umutima ameze neza. Ntabwo nongera kumva, ntabwo nshaka kongera kumva Jihad mu matwi yanjye. Oya Diane, ntabwo twabisubiraho. Duhindurira topic, tukunde umuntu ukunda. Jihad, ndongeye nkugarutseho nubwo batagushaka n'ubyiteho. Okay, mureke mbabwire, bakunzi ba Vana TV Show, tumaze iminsi turi mu karuhuko, turi kurya amafaranga, turi kwiyitaho. Muri kubona abakobwa banjye byangwe bambaye. Uyu niwe musitari dufite, niwe murara wa mbere. Umukobwa ufite ahangaha kuko nturabyara. Uyu niwe murara wa mbere wonyine dufite muri genge yacu. Twakumburanye nubwo twese duhura na Jihad. Yego, twari dukumburanye twese. Agahe gashije. Namwe mwari mudukumbuye, natwe twari tubakumbuye. Nagira ngo nibarize Fati. Baza. Ubwo duherukana twaraganire, turaganira, umwana afite agahinda k'umupuri yatanze, afite agahinda k'amafaranga yaherekezanyije nako nyine yarabomowe, abantu batari kumva umupuri n'amafaranga ngo yatanze, ari kwibaza ngo arakurayo umuntu umuhoza ayo marira. Shumi yanjye, waba warabonye uwo muntu, nawe yaba yaraje ari umubomozi? Ni wowe. Shumi yanjye, ibyo ngibyo ntimubitindeho, ibyo ngibyo byararangiye. Next mfite ubukwe, ndanabatumiye, ejo bundi ndabatumiye. Ibyo ngibyo byararangiye. Kuba naravuze ngo kuriya ngo nahuye n'umujeni ngo arambabaza ngo ibiki n'ibiki, Arakubomora. kuba yarambabaje byararangiye. Ubukwe n'ubwawe? Everyone, dufite ubukwe, mfite ubukwe n'ubwanjye. Njye mfite ubukwe, ya, mfite ubukwe ngewe. Mu minsi mike itarenze nk'icyumweru ndabasohorera save the date. Ikindi ushaka ni iki? Urakoze kuba ufite ubukwe. Ndarongowe. Urarongowe, ariko urongowe du. Arasubijwe, yaranababaye. Ndarongowe. Ase Fati, niba uri hafi yo kurongorwa, bivuze ko hari ibyo uzi kundusha kandi nkeneye kumenya. Niba biri ngombwa urabimbwira, ariko bigomba kuba ari ngombwa, turi inshuti, ugomba kubimbwira. Ntabwo ari ngombwa ko mbikubwira. Oya. Gusa, Bimbwire. ntabwo ari ngombwa ko Bimbwire. nabikubwira. Umbabarira. Shangazi wawe. Oya, nagira ngo nkubaze Ibyo kugira ngo birahagije, shangazi wawe. uhitemo uwo mubomozi w'igihe kirekire. Ubwo mugabo wawe mugiye kubana niwe ndi kuvuga, wagendeye kuki? Ndamukeneye nanjye, mba najagaraye, bansambanyirije. Ubwo ni umubomozi w'igihe kirekire. Ibyo ngibyo bibitindaho, nta mwanya mfite wo kubikubwira. Icy'ingenzi Urakoze. wambazaga ko Urakoze. nabonye umugabo, nanjye Urakoze. nakubwiye ati ejo bundi Urakoze. mfite ubukwe. Urakoze. Bakunzi ba Vana TV Show, uyu niko tumutunze, najya avuga menshi. Turagurika nk'injugu. Bakunzi ba Vania TV Show, murakoze kudukurikirana muri uyu mwanya. Twumvaga ibitekerezo by'umukobwa witwa Diane wasariye umuntu witwa Jihad. Ikintu tubasaba ni ukwandika comment muvuga ko ibi bintu mubonye ibyavugiwe aha. Jihad, nawe nimba uri burebe iyi video, usubize uyu mukobwa n'umuraza utamushubije. Murakoze, nawe ubutaha.